Aba baturage batuye mu murenge wa Kimisagara, akagari ka Kimisagara, mu mudugudu wa Kimisagara, bavuga ko batunguye bikomeye no kubona umugabo witwa Higiro Andre aza agasakamburiraho inzu umuturage yakodeshaga, kubera ko ngo hari hashize iminsi ibiri uyu mubyeyi ngo atishyura inzu, akaba aricyo cyatumye aza akamusakamburiraho inzu. Kuri ubu ngubu uyu mubyeyi akaba atabaza. Njyewe naje gukodesha hano, umugabo ndamwishyura. Nari mpamaze amezi atatu kuno kwezi kwa rukwa kane. Nishyura ku itariki ebyiri. Ubwo ku itariki ebyiri nari nagiye gutabara Nyagasambu. Nza ku cyumweru ku itariki eshatu. Nyirinzi arampamagara arambwira ngo madango kutohereje amafaranga yanjye ngo bimeze bite. Ndamubwira nti rero muzehe nta mafaranga mfite. Njyewe abapangayi babi wanjye bambwiye ko bazanyishyura ku itariki eshatu, bambe kwa gatatu. Ni none ihangane, kwa gatatu nzaguha amafaranga yawe. Nguranyishyura ngo cyangwa umpe inzu yanjye. Ni rwose ko nkubwiye ko nzabona amafaranga kwa gatatu, kandi rwose ko aribwo nzayabona. Wambabare nkazakwishyura kwa gatatu. Ndamubwira ngo niba utabyemeye ko nzakwishyura kwa gatatu, mapiri yave nzaguha inzu yawe, ndabona kubana nawe byazangura. Kandi mo ndashaka inzu muhe inzu ye azaze gusana nimutse. Banga kwinjira kujya hejuru y'inzu, baramuhamagaye. Bamuhamagaye yaje yirukanka, hahita avuga ngo nimujye hejuru y'amabati ngo mukure hayo mabati ngo musakamburure, ngo iyi nzu niyanjye nta wayinyubakiye. Njyewe nabonye bagiye hejuru y'inzu, nahise nsohoka ndigendera. Nigendeye ubwo nahasi hari umudamu w'umushyitsi wari uhari, abarampamagaye ngo mama Jangu, uzi ko wagiye ngo inzu bakaba bayisamburuye. Harimo n'ibintu by'ubucuruzi, harimo ibintu byinshi cyane, harimo n'amafaranga sindinjiramo ngo menye uko bimeze. Bamwe mu baturanyi be kandi bavuga ko iby'iki kibazo ngo cyabarenze nabo ubwabo. Ari akarengana, abana bavuye ku ishuri baraza birirwa hanze, bamaze kurirwa hanze, abantu baraza birirwa batoye uruziga ahangaha bategereje, bavuga ati ibintu koko ntibibaho. Umugabo abwira ngo ngiye ngo ndakomeye cyane ngo ni umukire iminsi ibiri mu bwishyu yishyura kuri ebyiri. Ubu uyu munsi ndumva zishobora kuba ari eshanu. Icyo yakorerwa ubutabera bukora akazi kabwo, ubutabera mbese bukore igikwiye. Noneho ikintu gikanganye giteye n'ubwoba, iminsi ibiri igatuma umuntu aza kumushyira hanze. Ibi bintu uyu mugabo ikangwiza ukuri, uyu mugabo ibintu yakoze ntabwo bibaho. Nubwo yaramuhemukiye bingana iki, ntagombye kuba amusenyera inzu hejuru ari ahubwo. Jyewe nifuzaga ko nkamwe mwahageze, nkamwe abanyamakuru, se iyi nzu nyiri gusenyerwa, se ibirimo birahari, se ibyabuze birahari. Ibibazo biba bikomeye ku bapangayi n'abaturage, aho umuntu aba yakodeshaga inzu akabura ubwishyu iminsi ibiri, umuntu akamusenyeraho inzu, ni ibintu bigaragaza igikorwa cy'ubugwari. Ese ko abantu bose bari bamaze kwigendera, kuva n'abatangira gusakambura ko uyu mumama atagiye mu nzu, ko ingufuri ari umuntu wayimushyiriyeho, yabwirwa n'iki yuko ibintu bye yari afite mu nzu birimo, ko nta muntu wari uraha, bose bahise bigendera. Bityo bagasabira uyu Higiro Andre kuba yahanwa by'intangarugero. Ikindi cyabateye agahinda kandi ni uburyo kinga uyu mugabo n'ubundi ngo asanzwe ari umurezi arerera muri garidiyene iri muri aka kagari. Noneho ikiba cyongeyeho ni uko uyu muntu aba ari umurezi hano haruguru kuri garidiyene. Njyewe ibi bintu ni ubwa mbere mbibonye ku myaka yanjye, birambabaje. Yigisha hano haruguru garidiyene, nakagiye genda musanga mushyira umwana ngo amurere, ariko ibintu yakoze ntibyatuma n'umwana ajye mumushyira. Umunyamakuru wa BTN TV yifuje kumenya iby'iki kibazo mu buryo bwimbitse, tubajije umuyobozi w'umurenge aduza n'umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wa Kimisagara. Gusa tubwira ko iby'iki kibazo nabo bakizi, ariko ngo bagiye kuba bagikurikirana. Adusobanurira ko bari bari mu nteko ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ahabereye iki kibazo. Uyu Andre yahise afata aya mabati yari amaze gusakambura kuri iyi nzu, ahita yikoreza abari barimo basenya inzu n'ubundi bahita bagenda. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
umva ndakwiyemye niba ushaka amahoro n'uzongere kunyita indaya ko umugabo wawe nawe naje gukura mu rugo iwawe. Ni umubyeyi witwa Nitegeka Jeannine utuye mu majyepfo y'u Rwanda ho mu karere ka Kamonyi urimo uratabaza nyuma y'uko umugabo bashakanye byomeye n'amategeko witwa Mbonigaba Pierre aje kwahukana bikaza kurangira yishakiye inshoreke nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yashaka iyi inshoreke. Twakomeje kubana gutyo akagenda akajya arara akagaruka karara nk'icyumweru ngo amatike ngo ni ugusesagura ngo nta kibazo ndatangira mbona imikorere mu rugo ntagira ikintu amfasha ari uguhinga ntidufatanye kandi twajyaga inama tugafatanye. Imihahire ntayo amashuri y'abana atangira gukendera yibanira no bafite agakungu nkabimenya nyine nkabimenya ariko ngatuze ngo ntasenye urugo byaje kurangira noneho tugiye turara turwana karitsi yose irabiza abaturage barabizi n'abayobozi barabizi abayobozi umukuru w'umudugudu araza aramuganiriza aramubwira ati ibintu urimo sibyo nta mugabo udakosa ariko tanga amahoro mu rugo. Ya mbere message ya mbere yanditsemo ngo umva wakagorewe ndakwiyamye niba ushaka amahoro ntuzongere kunyita indaya kuko umugabo wawe ntawe naje gukura mu rugo si n'umwana babwira ngo caha. Ubwo umukuru w'umudugudu yamutumye aramubaza ati intego yawe ni iyihe noneho ibintu birangire mve hano birangiye we yarashubije ngo nzagaruka muri uru rugo ariko uyu mugore atakiri urimo arasudira umukobwa nawe n'ibyaha hacuruza kandi byose ni ibishoro umugabo wanjye aba yamuhaye mu rugo nta kintu tukibona araza kiterura agatwara byose. Ese ubundi ko muguze muri gupfa iki abantu bakuru nkamwe ngiye ntabwo mbizi ni ingeso ye yamunaniye ariko nari narayihanganiye ingeso yo kujya mu bagore. Umugabo afite ingeso y'ubusambanyi arayifite cyane rwose ubona iterwa n'iki we ntabwo mbizi abundize ariko nta kibazo nge nishinze nawe niyo wamubaza yabikubwira ubwo sinzi icyo yamoye ariko ntago mbize yewe mbona niba yumva atanshaka ubwo afite icyampura yakagombye kumenya inshingano z'urugo z'abana abana bakiga bakarya bakajya ku mashuri nk'abandi bana. Ni mugiye ku murongo wa telefone tweze tuvugana n'iyi inshoreke Jeannine avuga ko rero yamutwariye umugabo maze idusubiza mu magambo yayo igira iti niwo umugabo we ntago nzi ibyo bapfa kuko ntabaziranye n'undi ntago bazivuze ko ari umugabo we cyangwa ari umugore we yakagombye kugenda agakemura ikibazo afitanye n'umugabo we apfana kureba njyewe kuko buriya na Jeannine nawe naranabimubwiye kuko yarampamagaye turavugana urumva kuba ikosa ryabaho ntabwo abantu bose bakosa mu gihugu cyangwa kuri iyi si ntabwo bacibwa urumva n'umwana arakosa umubyeyi we akamuhana n'umuntu arakosa ababishinzwe bakamuhana niba rero ikosa ryarabayeho ntabwo bivuze yuko bitwara umugabo. Akimara kudutangariza ibi ngibi ku murongo wa telefoni tweze tuvugana na Mbonigaba Pierre nawe avuga ko kuri ubu ngubu atakibarizwa muri uru rugo ndetse asobanura n'icyatumye atura urugo rwe. Njye nta mugore ngiri umugore wanjye ni umuhungu na Pierre ni ngombwa amakimbirane nawe naho dutuye amakimbirane yanjye nawe n'ubuyobozi tuyobora burayaho no kugira ngo mve mu rugo namwe mu rugo ubwo inama z'abaturanyi avuga ati ejo umuntu umwe atazica undi buriya iyo umuntu atangiye kukubwira ngo umuce inyuma muki kagatanga wihana abwumvikane bamugihana ye namugaragarije byose namugaragarije ntabwo kubwira amagambo niba rero ushobora kumva njye ntunyumve hitamo ubundi nawe n'ubundi agaragaza ko iyo ngeso uvuze y'ubusambanyi ariyo yakwaritsemo muri wari ituma mudahuza ubwo busambanyi bwawe none se ubwo busambanyi bwanjye mbana n'umugore aho n'ibyiba ngo yaraza atanga ndi kumwe n'umugore ko niba niwo tubana n'abahari nawe naho ndi kuhagera kwahazi no mu guhaza no kugira ngo nahamenye ko nahoraga ntaha kambwira ngo umwarayi mu bagore ngo ubaheye nkamubwira nti uzambabarize utegare imodoka tugende mwese akagombaje ariko umbabarize iyo mudatandukana udasaba ngo mutandukane njye nsaba ngo dutandukane ahubwo yakaba ari kwa aho utakinkeneye akaba yabikora. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Yo kwa gatandatu ifunyile aratuvugisha uwa kana tupanga uwa akadukanga tuye tumakuye na ye twako atubwira se kwita uwa tukorera ndo tuzahembwa. Aba baturage bararirondo batifuje ko tugaragaza imyirondoro yabo ndetse n'amashusho yabo bavuga ko barariraga akagari kose ka Kamatita nyamara ukwezi kwa karindwi kwa munani ndetse no kwa cyenda bategereje umushahara baraheba. Iyo babajije umunyamabanga ashinzwe gukorwa aka kagari ababwira ko amafaranga ataraboneka
nyamara abaturage babwiye abo ngaba bari rondo ko amafaranga yatanzwe bakoze irondo ry'umwuga abayobozi guhera hasi barabizi itifu akagara arabizi na gitifu umurenge arabizi hano twebwe tukababaza se kumutaduhemba bimeze gute bo bakatubwira ati ngo n'ejo n'ejo bikaba birangije mu mezi atatu mudahembwa tudahembwa turi abantu barindwi umudugudu wo muri ngomaka mbega muri muri kamatita bari ngoma harimo ngoma kamanyenga cy'inzovu abaretse mu kwezi kwa munani ubwo twari tugufasha mu kwezi kwa karindwi no kwa gatandatu ifunyile aratuvugisha akanadupanga akadukanga akatubwira ngo nta mafaranga araboneka kandi amafaranga kega abaturage bavuga ko bategeye mu nama batura ko amafaranga bayatanze twebwe dufite ikibazo cy'uko twakoze irondo ntiduhembwe kandi bakaba duhuri twarabagiye bw'abantu batwegereye n'abayobozi turadusohora nimba amafaranga yari azaboneka nimba atazaboneka nitivu akagari ababwira ngo iki aho tugiye tumwakuye ntajya twakura batubwibaza se kuri nsanzwe dukora irondo tudahembwe amezi atatu ukwa karindwi n'ukwa cyenda nukwa munani ndetse nukujya kwa cumi se kwa kari baduhaye igice ariko kubona ko tutazajya kujya ku isoko kugira ngo bahemberwa kuko amafaranga twari tumaze guherwa kose ubu ni mu kagari turi gukora ibyo turi gukora kuko n'ubundi dukora buri nijoro aho tubacunga buri mudugudu wonyine icyifuzo cyabo bararirondo ni uko bahabwa amezi atatu yabo bambuwe dore ko basumbirijwe n'ubukene nyamara bakaba barategetswe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari gukomeza kurarira irondo icyifuzo cyacu ni uko bamaze bakaduhemba kubera ko yuko ubwo ni uburyo umuyobozi yamwegereye ukamubwira ikibazo akagushobora nakuvugisha nakubwirana neza agufite n'umwenda yaragukoresheje noneho byatuma ntagarwenda igihe iki n'iki kandi amafaranga abaturage twajyamo nabo bakatubwira ko amafaranga baduhaye bayamuhaye we akaduhakanira ko nta mafaranga abonye kandi abaturage bo bamushinja ko bamuha amafaranga noneho twebwe ikigo twaba dufite ni uko mwadukorera ubuvugizi Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kamatita Boniface Ndagijimana yabwiye BTN TV ko bose bahembwe ko nta deni bafite abo babivuga nubwo Gitifu Boniface avuga ko abaturage bahembwe aba barirondo bavuga ko Gitifu abeshye ni wa munyamakuru wo kuri BTN mwarahembwe reka da nta n'ibyo bagize banatangaza ahubwo ejo Gitifu ko yambwiye ngo kuba babahembye ukuri kw'Imana ni ukureshya Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.